buriya rero abantu benshi bitiranya ubucakara n'ubukoroni, benshi rwose barabyitiranya, ariko ndagira ngo mbahe itandukaniro. Buriya ubucakara n'ububata bw'umubiri, naho ubukoroni bukaba ububata bw'imyumvire. Buriya habayeho igihe cyo gukora ububata bw'umubiri cyane, aribwo bucakara, ariko babona ni ibintu bitazagira uburambe cyane, bitewe n'uko niba batwaye nk'abantu igihumbi mu bwato bagiye kubacuruza nk'amatungo ku mugabane wa Amerika, yaba y'amajyaruguru n'iy'amajyepfo, bagahirika ubwato bikarangira n'ubundi nabo babatwaye ntacyo bungutse, bikaba bya bindi bya bimeneke twese tubihombe. Bararera rero babona ibyo bintu ari ibintu bidafite uburambe bw'igihe kirekire, noneho baratekereza bati dukure ububata ku mubiri ahubwo tubushyire mu myumvire. Kuko umuntu ukora ububata bw'imyumvire yica cyangwa samara ibinyejana, mu gihe ukoze ububata bw'umubiri we ahitana nyine uwo nguwo yahitanye, ariko abasigaye bakagira amahoro. Ariko ubukoroni aho bubera bubi kurenza ubucakara ni uko iyo imyumvire yanjye yamaze guhinduka iya gikoroni, ubwanjye ni njyewe wirogera abazankomokaho, nabo bakaroga abandi bazabakomokaho, gutyo gutyo bikagenda biburuhererekane. Nyamara mu gihe ubucakaraho niba ugiye wenyine ariko abagukomokaho barasigaye. Ubukoroni rero bw'ishyanga kurindi, mwumve icyo buri cyo bitari bimwe mu mashuri batubwiye, kuko ntabwo bajyaga ku iyo babyerura twajyaga kubimenya. Ubukoroni bw'ishyanga kurindi ni ugufata n'umuco w'iryo shyanga ugenda ukazungura uwirindi, abantu bakareka kwemera no kwizera amateka yabo, ahubwo bakemera ndetse bakanizera yahandi neza cyane kurenza yabo. Uyu munsi biroroshye kubwira umuntu ko Mose yakubise inkoni mu nyanja Abisiraheli bakambuka, ariko uyu munsi biragoye kugira ngo abantu bemere ko umwami Ruganzu Ndori yaba yarigeze kurasa umwamba ahantu hakaboneka miriba. Biragoye. Icyo ni igihamya kikwereka ko amateka yacu yigaruriwe cyangwa se yaburijwemo imbere y'abakoroni. Niba uzumvi abantu batanze ingero, batanga ingero mu mateka y'ahandi. Nta utanga ingero mu mateka yahavuka, uzumve no mu bitangazamakuru bitandukanye by'Abanyafurika bose, nta na hamwe hasigaye iyo bariho bavuga ngo mu mateka habayeho. Muzumva habayeho haba ari i Burayi, haba ari muri Amerika, muri Afurika nihajya habaho. Ibyo bintu muzabitega amatwi mubyumve rwose mu bitangazamakuru byacu, iyo bavuze ngo mu mateka habayeho muzumve ko inaha havugwa. Noneho n'indangagaciro zikigarurirwa, gushaka kubaho nk'abazungu. Muzumve, umuntu wese usirimutse uri akora nk'abazungu, ntabwo ashaka gukora nk'abanyarwanda, si nk'abanyafurika. Iyo bigeze ku rurimi n'iki gisata kindi cy'ubumenyi ku Mana, ahaho nagahomamunwaho mbura icyo mvuga, ariko tuzarushaho kugenda tubyumvikanaho gake gake uko iminsi izagenda ishira. Ntabwo Abanyafurika bagikeneye kuvuga indimi zabo, barashaka kuryoherwa mu z'ahandi, ndetse ukabona dufite ukuntu
tunafite impano cyane indimi zahandi hari n'igihe tuzivuga neza kurenza zacu ku buryo rwose umuntu utakuzi adashobora kurabukwa yuko urwo rurimi atari rwo kavukire rwawe. Icyo kintu rero cy'umuco ugenda ukigarurira uwahandi icyo bibyara niki? Wowe unteze amatwi ushobora kwibaza ngo none se iyo wigaruriwe ubundi kibazo kiri hehe ko nawe ari umuco? Icyo bivamo nuko muba muri mu cyerekezo cyabo, ntabwo muba muri mu cyerekezo cyanyu. Kandi aho bo bahisemo kugana intumbero yabo siyo ntumbero yacu. Niba tuyobotsa ayo mateka yabo birarangira twiyanze duba abantu benshi bazi ko abakurambere b'abanyarwanda nta ntwari bagiraga kubera ko twatojwe kubaha no kumvira intwari z'ahandi. Bazi ko nta cyiza cyahabaga, urumva bavuga ko twemeraga ngo shitani ngo abo bakorona aribo bazanye Imana. Ubwo buryo rero umuco wanyu ugenda umirwa uburizwamo ukaranduka burundu mukisanga muri muwabandi, nibwo buryo mwisanga mutagikorera mu nyungu no mu bushake byanyu, ahubwo mukorera mu nyungu n'ubushake bwabamaze kwigarurira ibitekerezo byanyu. Kandi ndagira ngo mbwize abantu kuri ko nta shyanga na rimwe ryigeze rikomera ridafite umuco ukomeye. Reka dufate urugero kuri aya mashya. Ubundi hari amashyanga abiri akomeye kuruta andi: ishyanga ry'abazungu n'ishyanga ry'abarabu. Iyo ugiye mu barabu buriya amateka namwe indangagaciro na kirazira muri Korani ni bimwe mu barabu b'isi yose, habe abo muri Aziya, habe abo muri Afurika. Ururimi ni icyarabu. Idini ni Isilamu barababeshya. Andi madini ariyo ni nk'agatonyanga mu nyanja ntacyo avuze. Ubwo buryo rero abantu bafite amateka amwe, indangagaciro n'ibyo baziririza bimwe, bakavuga ururimi rumwe, nta musemuzi ugombye kuba hagati yabo. Uburyo bemera Imana cyangwa uburyo bagerageza kuyigeraho bukaba ari bumwe, iyo myumvire isenyera umugozi umwe ifasha abantu kugera ku ntego iyo ari yo yose bashaka kugeraho. Ariko iyo umwe ari mu mateka y'Abayahudi, undi ari mu y'Abarabu, undi ari mu y'Abanyarwanda, indangagaciro zimwe ni iz'abazungu, izindi ni iz'abanyarwanda, ururimi ni Icyongereza, Igifaransa, urundi Kinyarwanda, idini ni Ubukristu, ni Isilamu, niki, biragoye ko abo bantu bari mu gihugu kimwe imyumvire yabo itagaranye gutyo. Imwe iri Imaka, indi iri Burayi, indi iri Amerika, indi iri mu Rwanda, iyo myumvire itagaranye, biragoye ko n'icyerekezo bakwiha bashobora kugihuriraho ntihagira abasobanya. Buriya gusobanya kenshi mu by'abenegihugu baba bakwiye kugeraho bituruka no mu buryo imyumvire yabo ibisobanya. Imyumvire yabo rero isobana binyuze mu kuba bafite imico idahura. Wajya kureba ishyanga ry'abazungu, buri ururimi nubwo bababwira ngo ziratandukanye burya zenda gusa, muzazitegereze. Amateka yabo namwe idini buriya barababeshya, si uporoso, si gatulika, idini ni ubukirisitu. Hose ni Aburahamu, ni Mose, ni Yesu se cya Yesu. Icyo ni ikikwereka ko idini ari imwe, nta tandukaniro riba ririmo. Impamvu rero abo bantu bakomeye nuko bashoboye gusenyera umugozi umwe, bakaba bafite ibintu bimwe runaka bahuriyeho. Noneho rero
hari nk'abantu ujya wumva ukumva baravuga ngo he ngo buriya bakabigaragaza nk'impungenge ngo ko ngo hari utuntu twitwa microchip ngo dushobora ngo kuba twazaterwa abantu mu nkingo noneho hariho n'amadini amwe namwe yatangiye no kubitangamo impuruza ahantu idini ribera iricabiranya rifite uburyo rizi kugonganisha imyumvire y'abantu binyuze mu kuba bibamo ubwoba ako kantu kitwa ngo ni microchip enda ku bantu baduteza mbatwi batakumva neza se cyari n'ubwa mbere bakumvise ngo nakantu bashyira mu mubiri noneho ubwongo bakagushyizemo ngo bakajya bareba iyuri bakahamenya ngo igihe bagushakiye bakakubona ariko reka iki kintu mbamara impungenge rwose n'abafite iyo myumvire ya cyana nduzi ko ari niya cyana banayireke simbivuga nk'umuganga ariko ndabivuga nk'umusesenguzi buriya ni urugero duhereye no kuri izi telefone dukoresha n'izo mashine mubitse mu ngo zanyu wibwira ko inganda zazikoze iyo ziziroye zibona ko ziri gukoreshwa n'igikoko bihita biboneka ko zikoreshwa n'umuntu none za microchip irenze iyo ngiyo niyi ubundi se microchip ku imonitoringa umubiri imonitoringa ibitekerezo ariko noneho reka nkwere ku ikintu uburyo abantu batinya ibidakwiye gutinyika ahubwo ibikwiye gutinyika ntibaba ari byo batinya aba badushyizemo microchip zimonitoringa cyangwa se zigenzura ibitekerezo rwose aha binyuze mu muco wabo baratugenzura baratumonitoringa binyuze mu kuba wowe unteze amatwi warayobotse amateka yabo ayiwanyu ukaba warayahinduye nk'ayapfuye ngiyo microchip ku bwonko ahubwo irenze ako kantu ngungu kaku ako barakugenzura binyuze mu kuba warayobotse ururimi rwabo barakugenzura binyuze mu kuba warayobotse ubukirisitu n'ubusilamu byabo ngizo microchip mbi naho izi zimonitoring umubiri se zitwaye ubundi se umenya handi udafite udafite uburyo ugenzura ibitekerezo byanjye ubundi byakumariri nuko uvuga ngo abantu microchip z'utwuma zigenzura umubiri ntazo bakeneye ibyo byaba ari no gupfusha ubusa amafaranga yabo ahubwo bakoze microchip zigenzura ibitekerezo mu buryo buhoraho zikanagenzura n'abazabakomokaho ibinyejana n'ibindi kugeza igihe mwebwe ku giti cyanyu muzafata icyemezo mukumva ko ibyo bintu bibarambiye naho microchip monitoring umubiri sitwaye iki ubundi wowe unteze amatwi ninde washatse aho bakakubura niyo waba uri mu nyanja ntibayivoma igakama ariko kaboneka microchip mbi ni microchip yo mu myumvire y'ubukoroni ngiyo iyo mukwiye kwikanga na mbere y'uko mwikanga utwo tuntu tutampaye ishinge na rugero mu bihe bishize mu makuru mwigeze kumva bavuga ngo papa ngo yashyigikiye abatinganyi noneho bukeye bwaho umunsi wakurikiyeho hasohoka irindi tangazo rivuga ngo ntabwo yigeze abashyigikira ahubwo w'icyo yavuze ngo yavuze ko ari abarwayi nk'abandi badakwiye guhabwa akato ko niba n'abandi barwayi abandi bafite ubumuga barwazwa ni iyihe mpamvu yatuma
ubundi burwayi bwihanganirwa ubwo bwabo bwo ntibwihanganirwa kandi ko kugenekereje iyo urumva ko ari ingingo ubundi bene nk'iyo mu rukiko iyo yitanze abacamanza bariherera bakanywa amazi urumva ko ubuzanye mikindi kintu ariko njye yumbwiye ko bari abantu bitwa ngo nabatinganye ikintu bakunze kuvuga ko ngo ari ubumuga ari uburwayi ahubwo bakarwajwe aho guhabwa akato ariko njye yumbwiye ko urugingo rumugaye njye ndereba ese ntirukora aba bantu bitwa ko ari abatinganye ugiye kwitegereza niba ari umugabo uryamana na mugenzi we cyase umugore uryamana na mugenzi we barabikora ariko yahura n'uwo batandukanyije igitsina nabwo bakabikora bigakunda buri uzahantu byajyaga kwitwa ubumuga iyo we mugabo ubikorana na mugenzi wawe ari we gusa ariko wahura n'umugore bikanga ariko urabikorana na mugenzi wawe bigacamo noneho wahura n'uwo mutandukanyije igitsina nawe nabyo bigacamo noneho arangiza ukabyita ubumuga ibyo bigaragaza ko ari ugushaka guhanga udushya ariko tubi tudafite icyo twamarira sosiyete ariko ibyo kubyita ubumuga byo namatakira ngoyi ku buryo uyu nawe wavugaga ko bakwiye kurwazwa ari ubumuga nta shingiro yari afite ariko kubera yuko imyumvire yacu bafite uburyo bayihunitse ahantu mu gakarituze cyangwa mu kabogisi ku buryo tutabasha gusesengura ibyo bavuga n'ibyo bakora twe tukibwira ko ibyo bavuga byose n'ibyo bakora byera de ariko nk'ibyo ni ibintu bitagombera ubushakashatsi ngo se ngo ibi ni uburwayi nta burwayi ahubwo n'abantu bashaka guhanga udushya ariko tudafite umumaro